Ariko nsa ye nagutumye iki buragize kaze ngugire ugira utese nguzane se kufite ubwoba n'iki cyabaye ntacu da ubwo nuko mbaga ndi kwikeka ngo imana ntaho yambabariye muri izi minsi hari umukobwa twahuye arambwira ngo rankundaga ndamutuka Mbaga ndi kuvuga ko ari icyaha gutukana. Nsa. Nsa. Ye. Iki ni cyuzanye. Umutima. Hari uruganda rw'umugati rukora imigati imeze gutya. Ku migati se. Ariko ibintu usigaye ngaburira ibintu wabanje kushunaho no kuryaho oya ibintu byaragabanyutse ndakubaza hano habaye iki byaragabanyutse ibiki byagabanyutse ni ingano y'imi asamo arude byo byo afi afi baburetse bigumane nk'iminota nka 30 wumva ubucucu uko uko buba bungana harya ndakuzanye subiza sha ndakuzanye ni ndakuzanye hano mu rugo Jean Claude noneho kurara amafaranga na gukase uri muranyumva Oya. Uri muranyumva? Ariko se reka tuganire. Ubundi mu mutwe wawe uruzuye cyangwa uracagase? Ndoro mbwire oya ntabwo uzuye. Urahamagara nsabe ngo nwe. Wa mutuma igikombe akazana isahani. Wa mutuma isahani akazana ifoke. Wa mutuma ifoke akazana itafari. Ni iki kibazo ufite mu mutwe wawe? Ariko njye ibintu byose mbishyiraga ku murongo ku murongo gute se reba umugati uzanye ubanje kuriraho mu gikoni sibyo ngo utumye icyayi ukizanye mu masaha hafa ngaha reba ukuntu wakameza gasa ntabwo ugeze uguhanagura ubundi uhemberwa iki njyewe wowe nyine mbese n'uhetse uhemberwa iki nzi ntaho ndi umukozi ndakubaza ukora iki rero ndakoraga ukora iki nyine hari umuntu wari waburara ngaha se Na abantu bose ba hano bajya. Nanje ndajya. Mbese umbonye ko tugaburira imisigarizwa yawe. Oya. Sibyo? Oya. Ariko nsa. Nsabi. Yee. Ibintu byo kutugaburira imisigarizwa yawe. Ese wabuzwa n'iki kurota? Kwindi bara yuzuye no guhumeka byakunaniye. Ariko nje nawe njya gacyane. Urya gakeye? Eh. Umuntu ufata umugati umuntu ashunaho inshuresheje tukawutamira rimwe. Oya. Nshungaga ndiye nkahita nongera nkajya nk'inkutundi duke. Najya n'utundi duke ubwo nkahita nongera nkajya n'utundi duke. Nakongera utundi duke. Urya mu masera ngahe? Kuko uburyo ubimbariye ushobora kurya nko masere nk'atanu urya dukeya urya duke urya duke
wavuye wanyu ryibingana bite mu rugo none wabaga mu gihuru mu rugo ari nige bambiraga ngo nje nkavuga naho ndaje n'uzundi wabaga wariye he ariko sansa kuburyo ureshya n'uburyo ngana ko bitangara n'ubwenge ufite kubwenge ndabugiraga ufite ubwenge nk'ubwo umwana w'imyaka 2 oya wawe ndi bambika pampa kugira ngo bajyane ku muhanda ataza kwihagarikaho oya n'ukuri kw'Imana ubwenge ubwenge ni ndo wabutaza ubwenge ese ubu reba icyayo zanye reba umugati uzanye ibiryo by'ubu wabitetse ikukijanye n'ibiryo wenda kuva ibyayi byanze reka mwendere ibiryo aba ari byo ubu nabyo uraza umwe amaze kurya nk'inshuro esheshatu ndi kurya singo nabaye umaze iminsi urimo kumva nabi harya ngo nta muntu ujya ukubita umukozi mva gake utwe ko hirya ni ko ushobora kuba kurimo kumva neza kuko ntabwo kumva ndi kubyumva byose uraboze reka nkubwize ukuri nzane ibiryo vuba urakomeza umwenda gutyawe Sabi? Yeah. Ndana niwe pe. Ndana na uguhamagara. Nimba ngiye kujya hamagara rubebe, nimba ngiye kujya hamagara rubu. Abata. Umunyarwanda yavuze ngo kabigasekwa nk'akeza. Ibi ni byo twahashye. Arya kera wasengeraga ensa njewe ukibasha kujya mu busenge kubyuga kukijanye no gusenga none hari ikintu mubajije icyo nyine ehe kukijanye no gusenga ubu ni njewe ku itorero uzima mu kubajije iby'itorero ryanyu bire ubundi wari kuba nka kwa kuntu bavuga ngo umuntu ni nk'ingoma y'abaporoso ariko nk'umuporoso ubundi keretse nk'umuntu afashe nk'inguma akayifunga neza agakubita mu bwonko umuntu akabujegeza ku buryo guhita byibuze bwa kumurongo kubwavuye ku murongo ndabambwira iwanyu uko byagendaga ku rusengero barambwiraga bati tsari ubwo munsi niwe uravuze ingoma mvuze ingoma cyaba ari njye utera ikorasi pasitari akaza akanyigira akambwira ati oya naho dushaka gutera ikorasi tuvugiriza ingoma nareba nkavugane kubera ku itorero ry'iri iwacu niba hari nje byose ubiyoboye njyara nkavuze ingoma nkayifuza abantu bagaceza hakajaho n'abaraja mu mwuka akaririmba waririmbaga si byo uzi kagufashaga ari nk'akahe ngizaduhembera hidusanze tuyikorere izaduhembera hidusanze niyo mpamvu uko kuguhembera aho gusanze nzakwamburira aho gusanze ariko pozo ubura so yiririmbiye kuvuga ibintu ugahita uvugamo n'ibintu byo so byivugiye byo kwambura aho nunzakwamburira wewe uzi ko batakwamburaga shawe reka mbaze nkubaze uyu muceri mbese nk'imboga zagiye hehe ariko ubwo umuceri ntacyo gutwaye ntabwo wagutya reka dushime ko nta mboga wenda zihari none se uzanye umuceri ndi burishe iki ndateruza iki ndafatishe iki ifuki mana yanjye abakozi baragwira uyu we nyizaniye niyihwa neza neza ifoke mbese ifoke itose gutya
Obuze suve se rwara buze fogo. Yivo Jesus to se here. Iku boze. Bula na chichu mutindi. Nako nsando mutindi. Oya. Ahubwo ushatse kwa ku mutindi ari njewe. Ninje. Njye bino mbiriye ntacu naba ariko weho. Bura jura hengekereza urebe ibiteriho mikorobe aba. Nawo byo nyuma. Telefone tukora. Kuko imboga ushobora kuba wabanje kuzirya mbere. None ukurikizaho umuceri kugira ngo bize kugera mu ndabyivange. Murakoze. Icaraho. Kandi ubiryo urimo ukundira imbere kandi mbo nyine kuzakwambura aho gusize. Ariko zibozi ibintu byo kwambura urukwivuga nkumva sinzi ukuntu mbaye. Urashaka guhembwa? Uriya mugaturiye. Mugaturiye ndawubarira icyatanu. Kariya gatasi k'icyayi wanyoye ndakabarira ibihumbi bitatu magana atanu. Wabaye angahe? Wabaye bitanu. Iyi sahani y'umuceri, umuceri wonyine, ikiro kigeze ku cy'umunani. Ndakibarira ibihumbi bibiri. Bibaye ibihumbi birindwi. Ceceka. Gaze wakoresheje. Ndayibarira ibihumbi bitatu. Bibaye icumi. Imboga wabanje kurya. Ndazibarira ibihumbi bitanu. Bibaye cumi na bitanu. Uhembwa cumi na bibiri. Ibindi bitatu bibura nzayibuka tukwezi gutaha. Fata ibiryo rye. Telefone itugorane kandi. Ariko rero izo mibare ntaho nzumvishe neza. Ndagigusubiza ngo ni iki cya bibiri atanu. Akira ndabigusubizamo. Yego rye. Ese n'ubundi koko wasanga wanabiciriyemo ukawubenzane. Iyo ufata ifoke ugafata ifoke ukayihanaguza ikoti imbere yanjye bivuze ngo ibyo ukorera mu gikoni ntazi n'ibyo bibi. Ngaho rya kandi ndirimbira nkaho karirimba kuko mu kanya urangire kuko bacereza kuko bamaze guhaga si uguhaga na ko wahashwa akugira ukuntu abakoresha twagoye ujye ureba ibintu turya uburyo biba bimeze. Abazibozi nawe ndi umuntu. Uri umuntu ariko ibintu ukora ntabwo ari byo ukuntu ureshya. Wagura uru rwose ngo urucire mu nda. Waruzaniye nde? Ibyo wari urasiga narinda bike. Ok, noneho imagine ko namaze kurya, bitekereze ko namaze kurya. Uyu muceri utagira imboga watera umuntu gucibwamo. Akira nsa. Tega intoki zose. Urabanza ubyuka. Kandi gira vuba imvura ninze. Irya. Ku izina rya Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Sa. Tumutwe wagira ngo harimo nk'ikidendezi cy'ibizima. Utekereza ibintu bicuramye, utekereza ibintu bigiye bibi. Aya. Rya nkongereye. Utekereze ko ibi ngibi ari byo nasigaje kuko wambwiye ngo ubirye ari uko nabishigaje. Nakwazanye ngo igiti ni uko ufite ngo ni nka magana abiri byibuze ko ubwonko bwajya kuvuka. Ubutaka nkoni nka magana abiri rwose ku buryo byibuze igihe uriho ryawe gikora neza. Ndabarira. Icyo si umuceri umare nk'ubundi? Ngareka byose nje kubikosora mbishyire ku murongo. Banza umare ibyo. Ariko se ubu umugore wanjye azi ibiryo utugaburira uko bimeze. Nsabi. Karame. Hariya ngo pasiteri wanyu yitwa gande?
Gasasira, Nigasasira, ubwiriza a good to my bees. Eh, Gasasira, no, Gasasira, man. Gasasira, I could get to one man of Nunzaj or Samba. Candor, you call. Oh, ah, Joe. So, could ever die? Ah, Jibjana will be welcome. Who won't Joe Chungura got no quitting Jiruho? Hamwizera imigambi zanje zose zikaba zitunganye ku Uwiteka. Yakaba dayimoni ufite umutwe mbakubitemba amarema. Oya. Njyewe ukubita oya. Mpaka igihe ubwonko bwawe urumva utangiye kubitekereza neza. Gasasira niso. Kanze nkubwire. Urambwira seki, ngawubwire. Kanze nkubwire, zibyo. Kandi sa. Kuse nk'iki cyaje guteguka.